I see the nigga. Kujyana umubiri umuvandimwe Twishime Joshua mu rugo rwe, mu nzu, ibyo ari byo byose uko byateguwe, hari abantu basangayo bariyo bamufasha kubahiriza iyo gahunda. Nibarangiza turazana uyu mubiri, twese turashobora kumusezerera. Tugiye kuzamura, tugiye kujyana umubiri umuvandimwe Twishime Joshua mu rugo rwe, mu nzu, ibyo ari byo byose uko byateguwe, hari abantu basangayo bariyo bamufasha kubahiriza iyo gahunda. Nibarangiza turazana uyu mubiri, twese turashobora kumusezerera. Mudufashe, mudufashe. N'ibyo azize n'aho bamushyize ntabwo ndabyumva, kuko sinanabyemera. Nzanabihagararaho kugeza ku munsi nzongera gusubira ku Muremyi. Nanjye ni ubusa, ni ubusa, ni ibintu by'ubugoryi, ni ibintu by'ubufu. Namwigiyeho byinshi. Njye nawe nitwe twakoze itsinda ryitwa Tuff Gang, kandi nzakomeza mbiharanire. Ibyo twashwaniye dupfa, twajya dushwana kubera ko abavandimwe niko bigenda. Nabimubabarire nkimenya amateka. Imana imubabarire nayo iyo aba hari icyo yakoze cyayishimishije. Adonai Yehova Oduwa, Umuremyi wacu, azabimubabarireho, tuzongere guhura twese twishima tujya heza, kuko niyo nzira ya muntu twese, ni uko nguko bizagenda. Jay was our brother, a father, a son. Jay Polly. Rest in peace, man. No words. Rest in peace. Umuhanzi mwiza, umuraperi mwiza, inshuti nziza, wabanye natwe twese. So you rest in peace, tuzaza tukwibuka. Jay, my neighbor, my friend, twakubuze man, ariko nyine nta kuntu tugomba kwihangana. Dukomeje cyane famille yawe n'abafana ba hip hop muri rusange, muze twihangane. Yeah, Jay, ruhukira mu mahoro, taramane n'Imana, Imana ikwakire. Tuzagukumbura kandi tuzahora tuzirikana ibikorwa byawe. Turagukunda, ntabwo birangiriye ubu, tuzongera duhure, twongere twishimane. Rest in peace. Rest in peace. Rest in peace, Jay. Aha ni mu gushyingura Jay Polly, hari akagozi ko nta muntu ukarenga, ariko birangiye rubanda rwose kubw'urukundo rw'umusaza Kabakamani bagiyeyo ku ngufu.